yaravuze ngo Mana ya Isaka ndetse na Yakobo uyu munsi bimenyekana. Nzanye ijambo rikubwira ngo uyu munsi bimenyekane wose Imana igutabara. Wawukurikira Igitumba TV uyu munsi Imana ikora imirimo ibyanze kuzanya umwanuzi bukubwira ngo Imana yongere kwibuke yongere gutabara. Amahanga bibaza ngo bese Imana dusenga ibahe. Oya kabiri yaravuze ngo kuki abanyamahanga haleluya bari kwibaza ngo mbese Imana yabibahe. Haleluya yaravuze ngo ibishushanyo babandi basenga ni ifeza ni zahabu z'inyumba. Haleluya habamo ibikoresho byose iby'ifeza iby'izahabu. Haleluya ndetse n'iby'ibumbano ndetse n'iby'amabuye. Haleluya ariko baribaza ngo bese Imana yabigize gute ibaye. Tugiye kumva iri jambo neza. Imana ikugirira neza, Imana ikora imirimo igaragaza ku buzima bwacu, ariko kuko abanyamahanga bavuga ngo bese Imana yabibahe. Haleluya baribaza ngo bese ibaye, ariko ngo Imana yacu igize gute iri mu ijuru. Imana nishimwe. Amen. Yes, turasuje mwese mukurikiye TV amahoro Imana bane namwe murere ku mpera z'isi zitandukanye. Nibanya mu gitondo mugira igitondo cyiza, bayiri ijoro mugire ijoro ryiza. Tubifurije impagarike n'ubugingo mu izina rya Yesu. Dushimiye wakoze subscribe, share, like, comment tugasangiza n'abandi, tukabana natwe mu biganiro byacu bikurikiranye 5 kuri 5. Turavuze ngo Imana ne kuduhera umugisha kuko watubereye inshuti nziza yakadasohoka. Doye kaza mu majyepfo majyarugu murasara bwaryo burengera bwaryo rwota amasimbe diaspora mu mujyi wa Kigali. Mwese tubayikaze. Turavuze ngo mutera gatebe tugarire kuja muri Imana kuko twababwiye ko tuzatubagezaho ijambo ry'Imana, ubutumwa buhamya, ibintu byinshi bitandukanye tubicishije kuri uyu muyoboro wa YouTube channel yitwa Icyumba TV. Hanyuma rero imbere ya kamera zacu turabona umutumirwa mwana w'Imana usize amavuta y'Imana. Reka none tutanye tumusuhuza mu izina rya Yesu. Uraho neza. Utera ndaho ndashima Imana. Urasa neza kweli. Imana ishimwe. Amen. Amen. Hanyuma nk'umutwunguka inshuti buri munsi duhatwunguka abantu kuko hari n'abakuziho yamenya kaneze yo kubana muri iki kiganiro. Urakoze cyane. Amazina no wambaje Alphonse nkuko bisanzwe. Imana igumugisha. Amen. Amen. Alphonse urakoze cyane. Hanyuma rero Alphonse niwe tugiye kubana muri aka kanya mu izina rya Alphonse. Yego. Ndiko mbona unyicira ingohe. Mukuru yavuze ngo amaso yica abajura. Amen. Amaso yica abajura, abana b'Imana twica ingohe. Imana ishimwe. Mbwira ati naje mpfunyitse ibintu byinshi kandi Imana yampfunyitse kugira ngo nze mbwira bari ku isi yose. Hanyuma Alphonse umuntu umwe yavuze aravango nari bakubaza ku cyuzuye amahoro. Amen. Uzabwiye ngo Yesu wangire neza. Yesu wagize neza. Amen. Yesu wabikoze. Amen. Hanyuma ndatinze kuko nagomeje kubona unyicira ingohe mbwira ngo naje mpfunyitse. Reka tugusabe utangire dusengere utugezeho Imana gupfunyikiye mu izina rya Yesu kugira ngo utangire dupfunyururireho ku Cyumba TV. Uri Imana data mu izina rya Yesu, urera urakiranuka urafatika uraganza uri Rohimu. Twasanze uri wera dusanga uri wera, dusanga uri giti kiganza marumbo. Twasanze uri sambi tarumba, muri we niwe tubasha gusonzokera. Turi imbere ubwiza bw'amaso yawe, turi mu Cyumba TV tubanje kuzamura icyubaro cyawe nuhimbazwe. Warakoze waraturinze uturinda mu minsi yatambutse, waturunze ukwezi kwa 10 no tugeze mu kwa 11 ma. Icyo ni cyubahiro, iryo ni ishimwe rye nuhimbazwe mwami. Tugongeye kugera mu Cyumba TV mu izina rya Yesu Kristo. Turagwamagaye ngo usuganze aradukurikiranya mu majyepfo amazaruguru abirasirazuba ndetse n'iburasira bwaryo mu izina rya Yesu Kristo. Ari abari mu Rwanda ndetse n'abari hanze y'igihugu mwami. Turasenze kugira ngo bose bagiye gukurikirana Igitumba TV, bagiye gukurikirana ijambo ry'Imana kugira ngo ijambo ry'Imana bagiye kumva ribashe kugira ikintu rikora, ribashe kugira icyo rihindura, rigera mu mitima yabo, rihindure mu izina rya Yesu Kristo. Kandi abasha kurikurikirana ndetse n'abasha no kuryumva bashe guhinduka mu mitima yabo, babasha gukurikirana badatinya izina ryawe riganze. Urakoze ko mvije gusenga kwacu, tugotomeye ubutatu butagatifu Imana umwana data ndetse n'Imana n'umwuka wera baze baganze muri iki Cyumba TV. Ngo garagara kandi uzuganze, tanga ibe dasanzwe, tanga amavuta, tanga mwuka wera. Turasenze nago dusengeye ijambo, ahubwo dusengeye ibihe kugira ngo duhereze ibihe byiza, izina ryawe riganze ndetse n'abadukurikiye bose baze gufashwa n'iri jambo izina ryawe riganze. Urakoze mu izina rya Yesu Kristo. Amen. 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 Urakoze mwana w'Imana, tugakaze na karibu ku Cyumba TV watangira ukatupfunyururira ku byadupfunyikiye.
urakoze cyane. Imana iguhe umugisha wowe unyakiriye mu Cyumba TV. Amen. Hanyuma Imana iguhe umugisha avuga ngo amen. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana, ariko mbere gato yuko tuganira ku ijambo ry'Imana, mu minsi igiye itandukanye twagiye tubona ineza y'Imana. Imana yagiye turinda kuva ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa 10. Urumva kuva kuri iyo tariki kugera uyu munsi Imana yaraturinze. Nukuri twahereza iki Imana iki icyubahiro. Imana nishimwe. Amen. Haleluya. Abadukurikiranye bose, ari abari hanze y'igihugu, ari abari mu Rwanda, bakurikirane ijambo ry'Imana. Iraza kuba ririmo ibintu byiza, ibikomeye byose. Imana ishimwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Imana ishimwe kandi Imana yacu yabwa icyubahiro. Nukuri nanezerewe cyane kandi ndimva nishimye, umutima wanjye wuzuye amashimwe. Imana ishimwe kandi Imana ihimbazwe. Hanyuma ugiye kuturebera ijambo riri muri Zaburi y'115. Imana ishimwe. Amen. Amen. Zaburi 115. Zaburi 115. Yego. Imana ishimwe. Amen. Hanyuma hari umuririmbyi uvuga ngo Gorogota Gorogota musozi unera kwibaza, umusozi w'agahinda, musozi w'umubabaro, wamenetse amaraso menshi cyane. Gorogota waririwe amarira menshi cyane. Gorogota ndagukunda Gorogota, unyibutsa amateka y'uwankunze ndamuzi, asiga byose ngambone arikanka mwomero. Amen. Imana igumugisha. Somera iryo jambo ry'Imana. Imana ishimwe. Hanyuma tugiye gusoma Zaburi 115. Turahera ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 4. Hari umurongo wa mbere uravuga ngo ntabe ari twe Uwiteka, ntabe ari twe. Yego. Ahubwo izina ryawe abe ari ryo uha icyubahiro ku bw'imbabazi zawe n'umurava wawe. Kabiri haravuze ngo kuki abanyamahanga babaza bati Imana yabo irihe. Gatatu, ariko Imana yacu iri mu ijuru, yakoze ibyo yashatse byose. Amen. Kane, ibishushanyo babandi basenga n'ifeza n'izahabu, umurimo w'intoki z'abantu. Amen. Komereze. Hoya garukira aho ngaho. Imana ishimwe. Amen. Tugiye kujya tugendana ku murongo umwe. Imana ishimwe. Reka ntangire kuri rimwe. Yego. Haravuze ngo ntabe ari twe. Oya, baravuze ngo naba ari twe ndetse naba ari twebwe. Amen. Haleluya. Naba ari twe. Ntago ijambo ry'Imana rivuze ngo habe wowe. Haleluya. Ntago ijambo ry'Imana rivuze ngo habe ari abadukurikiye. Apa. Ntago rivuze ngo ni abasore cyangwa abakobwa. Apa. Rivuze ngo naba ari twebwe, naba ari twe, ahubwo izina ry'Uwiteka Imana. Haleluya. Riba ari ryo. Imana ishimwe. Komeza. Abe ari ryo. Aha. Abe ari ryo uha icyubahiro. Abe ari ryo uha icyubahiro. Haleluya. Imana ishimwe. Amen. Kubw'imbabazi zawe. Kubw'imbabazi zawe n'umurava wawe. N'umurava wawe. Umva kano kantu. Haleluya. Muri iyi minsi ari ibintu bimeze gutya, ari ibintu by'imiyaga, ariko ijambo nkuzaniye riri muri Zaburi 115. Ravuze ngo naba ari twebwe, naba ari Uwiteka. Haleluya. Ahubwo izina ryawe riba ari ryo. Haleluya. Imana ishimwe. Komeza. Amen. Kabiri aravuga ngo kuki abanyamahanga babaza bati Imana yabiri. Oya, kabiri aravuze ngo kuki abanyamahanga. Haleluya. Bari kwibaza ngo mbese Imana yabibahe. Haleluya. Imana ishimwe. Muri iyi minsi urimo urasenga Imana, Imana yagutabara, bakibaza ngo ariko ubundi Imana yasenze ni yihe, ariko ubundi Imana yasenga ituruka he, kubera ntago bazahana Imana asenga iva. Haleluya. Baribaza bite n'ibyintu Imana irimo iragenda ikora. Hari ibyo Imana yavuganye nawe, hari ibyo Imana yakubwiye, Imana ko izakugira neza, yakubwiye ko izaguha viza, yakubwiye ko izakujyana amahanga. Babona Imana iri kubikora, bakibaza ngo ariko ubundi Imana yabibahe.
reka nkubwize ukuri nkuza n'ijambo rivuga ngo benshi bagiye gutangara baje bashakisha Imana wasenze, abo muvukana, abo muvindimwe, babyara bawe, basowa bagiye gushaka Imana ugize gute usenga, kuko abanyamahanga bari kwibaza ngo Imana yabo ese Imana basenga ibahe. Haleluya. Ese wowe uri kudukurikirana uri kwibaza ino jambo wakwibaza ngo mbese Imana yabo ibahe, ni ijambo wakwiye kwibaza ukanisubiza. Haleluya. Baribaza ngo mbese Imana yabo ibahe. Haleluya. Niko Bibiliya ivuze, ntago ari njye ubivuze, ntago ari njye wabyanditse. Bibiliya niko ivuze, iravuze ngo mbese Imana yabo basenga igize gute ibahe, mbese yawe irihe. Amen. Komeza. Kane yaravuze ngo ibishushanyo babandi basenga ni ifeza n'izahabu. Oya gora kirango gatoya. Kane yaravuze ngo haleluya, ibishushanyo bamwe basenga, haleluya, ni iby'ifeza ndetse n'izahabu. Haleluya. Uyu munsi ndagusisikariza gusenga Imana, haleluya, ya Yakobo ndetse na Abrahamu. Imana yagize neza, yakoze imirimo ndetse n'iki nibitangaza, Imana ishimwe. Ariko aravuze ngo mu nzu y'inyumba gusa. Haleluya. Nasomye ijambo rambwira ngo mu nzu y'inyumba, haleluya, habamo ibikoresho byose, iby'ifeza, iby'izahabu, haleluya, ndetse n'iby'ibumbano ndetse n'iby'amabuye. Imana ishimwe, haleluya. Ariko baribaza ngo mbese Imana yabigize gute ibaye. Tugiye kumva iri jambo neza. Imana ikugirira neza, Imana ikora imirimo, Imana ikora ibikomeye. Imana yagiye gukuranwa agiye atandukanye, igenda igukura kwa makiri iri dobare. Reka mabwiza ukuri mwe mudukurikiranye, iyo hataza kuba ineza Imana idashingira aho uvuka, nishingire ku mafaranga. Hari benshi iyo Imana iza gucingira ku mafaranga batari kuza kubaho. Hari benshi Imana iza gucingira ku bwiza Imana itari kugaragaza ku buzima bwacu. Ariko kuko abanyamahanga bavuga ngo mbese Imana yabo ibahe. Haleluya. Baribaza ngo mbese ibahe, ariko ngo Imana yacu igize gute iri mu ijuru. Imana nishimwe. Amen. Haleluya. Hari irindi jambo nasomye rirambwira ngo ubwo abanyamahanga bari kwibaza ngo Imana yabo ibahe, ubwo twarimo twibaza ngo iri mu ijuru, Eliya ubwo yari kumwe n'abahanuzi ba Bayali. Amen. Hanyuma ngo bari kumwe n'abahanuzi ba Bayali, babwira Eliya, barambwira ngo ariko Eliya, haleluya, barambwira ngo iyo Mana yawe nta kintu ikora. Imana ishimwe. Eliya arababwira ngo noneho tugiye gukoresha ibintu bikomeye. Haleluya. Arabwira ngo mufate izo Imana zanyu tuzizanukana umusozi. Eliya arababwira ngo muzizamukana, hanyuma ngo bazikubita ku magare. Kubera iki? Eliya yamaze kumenya ko Imana iba mu mutima. Haleluya. Ijambo rikomeye, arabwira ngo muzihambire ku magare. Barazihambira, barazikomezanya, ariko ngo Imana ya Eliya yari iri mu mutima. Haleluya. Ngo barazamuka bajya hejuru ikaruva, ngo bagera ku musozi mwiza. Eliya arababwira ngo noneho nimwubake igicaniro cyanyu. Vugira ngo amen. Amen. Hanyuma ngo Eliya arababwira ngo Imana zanyu nimuzubakire neza. Hanyuma agendigira hirya, ngo barasenga biranga, barasenga binginga Imana biranga, bahamagara Imana ku manywa na nijoro biranga. Hanyuma ngo bigere saa 9 zibura iminota. Haleluya. Imana ishimwe. Hanyuma arababwira ngo nimwice bagurara Imana zanyu zasinziriye, ariko ngo Imana yari iri mu mutima. Haleluya. Imana ishimwe. Eliya arababwira ijambo ryiza, arabwira ngo nibigireho saa 9 zaziri hafi kugera, zaburaga nk'iminota mike cyane cyangwa amasegonda. Haleluya. Ngo barangije ngo ikintu bakoze ni kimwe. Ngeri yarabashinyagura, arabwira ngo nimwice bagura, ngo bikata ku maboko, bikata ku bikanu, ngo ariko ngo biranga, ngo bava amaraso menshi. Saa 9 ngo zigiye kugera, nzanye ijambo rivuga ngo saa 9 zigeze ubwira Imana uyibwira ikora imirimo. Saa 9 zigera ibyo yavuganye nawe. Haleluya. Eliya arabasunika ngo barasunika cyane, arabwira ngo mwigireyo. Afata igicano acyubaka neza. Amaze kucyubaka neza, umva ijambo yavuze ryiza cyane nakunze. Yaravuze ngo Mana ya Isaka ndetse na Yakobo uyu munsi bimenyekana. Nzanye ijambo rikubwira ngo uyu munsi bimenyekane wawe. Umaze ibisi uri kubona byaranze, bagupinga, bagusuzugura Imana usenga. Ariko wa mukobwa, wa mubyeyi, wa papa we, uyu munsi ntago bari kukuyumvamo neza. Umirisa umunsi imiryango yarakwanze, uyu munsi abavandimwe bakuvuyeho. Ariko nzanye ijambo rivuga ngo saa 9 zigeze, uvuge ngo Mana ya Isaka ndetse na Yakobo uyu munsi ngo bimenyekane
ko ari wowe Mana. Imana ishimwe. Reka nkubwize ukuri, twagiye tubona neza y'Imana, tubona umutabazi bw'Imana, ariko nzanye ijambo rivuga ngo uyu munsi Imana igutabara. Wowe ukurikira Igitumba TV, uyu munsi Imana ikora imirimo ibyaze guhinduka. Uyu munsi tugiye gusenga Imana, ariko kugira ngo Imana ikubohore, nubwo wabonaga byari byanze, wabonaga nta nzira, wabonaga bitari kushoboka, reka nkubwize, nzanye ijambo rivuga ngo nzanye umuhanuzi bukubwira ngo Imana yongere ikwibuke, yongere igutabare nk'uko yasanze Eliya ku musozi wa Baya. Imana ishimwe. Arasenga biramenyekana, ariko zanye ijambo rivuga ngo uyu munsi Imana ikwiye gute, Imana ikora ibikomeye ku buzima bwawe. Amen. Amen. Haleluya. Imana ishimwe kandi Imana ihimbazwe. Ariko twasomye ijambo rivuga ngo haleluya, ubwo abanyamahanga bibaza ngo bese Imana dusenga ibahe. Iryo jambo nubwo wabuje nonaha urikurikirane, riri muri Zaburi 115. Haleluya. Riravuze ngo nabaritwe. Imana ishimwe ngo nabaritwe. Imana ishimwe nabaritwe. Ahubwo izina ryawe riba riryo. Imana ihimbazwe. Hanyuma muri iyi minsi hari ukuntu uri kugenda, ariko wisunga izina ry'Imana. Imana ishimwe. Amen. Hanyuma reka dusome Zaburi ya 15. Ndumva ari aho hantu ndumva ndiho ndi gufacirirwa cyane. Imana ishimwe. Amen. Zaburi ya 15. Imana ishimwe. Amen. Zaburi ya 15 habuze ngo iki umurongo wa mbere? Yego. Haravuze ngo Zaburi ya Dawidi, Uwiteka ninde uzaguma mu ihema ryawe? Ninde uzatura ku musozi wawe wera? Haleluya. Kabiri, ni ugendera mu bitunganye, agakora ibyo gukiranuka, akavuga iby'ukuri nk'uko biri mu mutima we. Amen. Utabeshesha abandi ururimi rwe, ntagirire nabi mugenzi we, ntashyushye inkuru y'umuturanyi we. Aho. Yego. Amen. Hanyuma reka dutangire tugendane ku murongo. Imana igumugisha. Amen. Yego. Haravuze ngo Uwiteka ninde uzatura mu ihema ryawe ryera? Hanyuma ijambo ravuze ngo Uwiteka Imana ninde uzatura mu ihema ryawe ryera. Haleluya. Hanyuma muri iyi minsi wigenzura ukuntu uri muragenda, kuko ijambo ry'Imana ravuze sijye ubivuze, ndetse sinusomye bivuze. Ravuze ngo ninde muntu uzatura mu ihema ryawe. Imana igumugisha. Komeza. Ninde uzatura ku musozi wawe wera? Ninde uzatura ku musozi wawe wera? Hano gato mwumve cyane, mwumvire ijambo neza. Yavuze ngo uzatura ku musozi wawe wera. Haleluya. Muri iyi minsi utangira ukora iby'imirimo y'Imana ishaka, imirimo ya kamere uyireke, imirimo idahesheje Imana icyubahiro uyireke, kugira ngo uzabashe gutura kuri uyu musozi w'Imana. Amen. Nugendera mu bitunganye, agakora ibyo gukiranuka. Oya ngo nugendera mu bitunganye akagendera mu byo gukiranuka. Muri iyi minsi witekereza ukuntu uri muragenda, muri iyi minsi witekereza ukuntu ubanye n'Imana, muri iyi minsi wikurure, waba uri umukobwa, waba uri umusore, waba uri umubyeyi, waba uri umupapa, ariko utekereze neza. Muri iyi minsi uri muragenda mu nzira zitunganye. Ese uri muragenda uko Imana ishaka? Ese uri murakurura ibyo Imana ishaka, cyangwa uri muragendera mu nzira z'ababi, cyangwa uri muragendera mu nzira z'abapfumu, cyangwa uri muragendera mu nzira zidahesheje Imana icyo? Oya, reka nkubwize ukuri, genda uko Imana ishaka, genda uko Imana ibishaka, genda uko haleluya, wigenda uko umwana w'umuntu abishaka. Apana, ahubwo genda uko Imana igize gute ibishaka mu izina rya Yesu. Amen. Aravuze ngo akavuga iby'ukuri nk'uko biri mu mutima we. Yego. Akavuga iby'ukuri nk'uko bigize gute biri mu mutima we. Hanyuma niko Imana ivuze, vuga iby'ukuri, vuga iby'Imana ishaka, vuga iby'Imana haleluya, vuga iby'Imana ikubwiye, vuga iby'Imana yagukize ku mutima. Pera sira dragide bone wa era. Nuvugisha ukuri kuri mu mutima nicyo kizatuma kitujyana mu ijuru. Ngo uyu mutima tugendana n'umushinja, uyu mutima tugendana n'uzatujyana imbere y'Imana. Imana ishimwe. Imana igumugisha. Amen. Utabeshera abandi, yego, utabesheshesha abandi ururimi rwe, ntagirire nabi mugenzi we, ntashyushye inkuru y'umuturanyi we. Amen. Amen. Aravuze ngo ntashyushye inkuru y'umuturanyi we. Amen. Muri iyi minsi bazi ukuntu uri kugenda, muri iyi minsi witekerezaho uburyo umeze cyangwa uri kubana neza n'Imana. Umuririmbyi avuga ngo kubana kwabo kwisa barahugurana.
haleluya, ngo be kugwa mu cyaha ahubwo babone amahoro. Imana igumugisha, amen. Wowe udusoma Imana igumugisha cyane. Ariko ijambo ryavuze ngo utabesheje ikibi kuri mugenzi we, haleluya, ntiwifuza iby'abagenzi, ntiwifuza iby'abaturanyi. Waba uri umubyeyi ariko kwifuza iby'umubyeyi mugenzi wawe, wikifuza igitenge cya mugenzi wawe, wikifuza ikote rya mugenzi wawe, ahubwo senga Imana izakugirira neza. Reka nkubwize ukuri, Dawidi ngo yari akagabo gatoya, ariko nubwo kari akagabo gato Imana yarakishimiraga mu izina rya Yesu, amen. Haleluya, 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 amen, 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 amen. Imana ishimwe kandi Imana yacu icyubahiro. Hanyuma twagiye tubona neza y'Imana mu minsi yitambutse,